Boss, na kwaza. Nitwa Jackso. Umugabo utuye muri Kasho nanze kureba ariko nakuntu nzahana tuye neza. Wafasha nkahamenya. Wowe twa Jackso. Nge nitwa Jackso wewe barumwita Rukara. Ariko atuye muri Kasho nge ntago ariho nuyeto. Rukara. Ok, shuti zacu z'Inyumya TV, umunsi twagarutse. Nkuko mwabibonye. Bashatse guhotera umugabo. Bamutuza imbunda. Bashaka kumwambura ibyo afite. Ibyo yakoze mwabibonye. Ibi rero yakoze nibyo bigutegereje. Umunsi bazashaka kwambura telefone, kukwambura ibyo ufite, kuguhotera. Cyangwa se umukobwa kuba baguhotera bashaka kujya uko bishakiye. Ni kuzabigenza. Reka none twongere twibwire nkuko mu bimunzi nitwa Harerimana Polinaire. Ibyo bintu giye byabayeho. Ariko ndi kumwe na Ibra, Ibra soza abantu. Murabo nshuti zanje ba nshuti zacu za Inyombya TV. Nitwa Ibrahim Kayihura nkuko na mwagiye mubibona nkaba nagarutse kubabwira byinshi birushijeho. Murakoze. Okay, ni byiza yaje kutubwira byinshi cyase kubwira byinshi ariko umunsi reka twibande ku mukobwa. Benita. Kane. Ibwira abantu badukurikiye. Mwongeye kwirirwa nshuti z'Inyombya TV. Amazina yanjye ni Benita Ines Michael. Nkaba ndi umwe mu bakobwa bakina karate. Murakoze. Aha, impamvu twazanye Benita ntagaragera kuri hashoboka. Ariko uyu munsi tuvugana reka atwibwire atubwire imbogamizi yawe nazo muri karate. Iyo mpamvu bivuze gutya nuko aba mama abakobwa usanga mwitinya ngo ntago makora karate. Ariko umunsi umwe uzajya gusura umusore muzaserera uzambwira. Ariko ibyo tuzajya tubigisha uburyo wacika umuntu ushaka kuguhotera no gushaka gukorera ibyo utatekereje. Ngo reka ubamare impungenge cyangwa se ubakangurire kuba hari cyo bakwiga. Kwa tukuvuga kugira ngo ushaka abantu bose baza muri karate. Kuko karate ni sport. Umuntu akora sport yose ashatse. Ako nago kugukina umupira wamenya kwitabara mu gihe bibaye ngombwa. Siko Ibrahim, siko bimeze? Kuko ntago umuntu wamutera nka baro. Oya. Ntago wamutera baro. Ntago wamutera baro. Ni kuvuga ngo nimba ukiri umukino wo kwirukanka ntago umuntu. Okay, hari uburyo bashobora kwirukanka. Ariko turi kuvuga ngo mu gihe uguye mukaco kumushaka mukaco kabana ashaka kuguhemukira ni gute wakwitabara ubwo rero ikituza yanga ni kugira ngo tumare impungenge abakobwa n'abamama Benita abamare impungenge murakoze icyo nababwira cyo karate ni umukino nk'indi yose ikaba ari sport nziza ubusanzwe ikintu cyose wakoze ugishyizeho umutima nago cyakunanira biterwa nuko wagikunze ndetse n'imbaraga wabishyizemo hari abantu bitinya cyane cyane igitsina gore ariko rwose ni ibisanzwe ni siporo nk'izindi gusa icyiza cyayo
nuko ushobora kuba wakitabara mu gihe bibaye ngombwa ndetse ukaba watabara n'undi uhuye n'ikibazo mu gihe runaka yabuze abandi bamutabara murakoze okay arakoze cyane Benita ashingiye cyangwa se yongeyemo nk'akantu twatambukije mbere ni sport nk'izindi zose cyane cyane ko igufasha kuba wakwirinda cyangwa ukenda nabandi ariko byongereho mwumve neza yuko karate ni umukino mwiza utuma umuntu agira ibitekerezo bitekereza neza nibutsa ababyeyi bafite abana iyo umwana wawe umwemeye ko ajya muri karate umubare mwinshi imyaka mbimazemo abana baratsinda mwe mubize iryo nibanga Ibra ibyo mvuze hacyo byongeraho eh kirahari kuko karate karate bwo ubwabyo karate ni ishuri ribari uburi murafata ushira mu mutwe the same time na pratique byose hamwe akukanya direct nkuvuga ngo ubishira mu mutwe ukanakorera pratique ibyo bintu rero nibyo bituma umwana cyangwa se uwariwe wese ukiri mu mashuri bituma afunguka ibyo bamubwiye mu ishuri akabishira mu mutwe nkuko asanzwe abigenza kuri karate karate akarusho kabyo nuko babikubwira ukabifata mu mutwe ukanabikora ko kanya direct so no mu ishuri rero nuko biba bimeze nta mu karate kugitsinwa serious yes oya byo nukuri byavuze nukuri kuko imyaka tumaze nimamaze nk'imyaka 15 hafi mu myaka 20 yakamaze imyaka 10 ingahe 15 ibyo tubabwira turabizi muzabikoreho ubusesenguzi muzasanga abana bakina karate bakunda gutsinda bitewe nuko nta mwanya bagira wo kwihugira bakora ibintu bitandukanye niba ngo umwanya wose niba ikintu cyose agiye umwanya wacyo nimba ari amasomo ubwo ni amasomo nimba ari karate byose ni karate iyo naniwe rero araruhuka ubwo nkubwe kwasha byo te gukora neza sibyo bo shaka kwibutsa yuko wa mama wuri kutireba muri aka kanya wa mukobwa we nudakora ibyo turi kwigisha ntibi ntago bizabuza kuba wahemukirwa cyangwa se kuba wafatwa uko utari uzi kubona umukobwa ajya gusura umusore akambwira ati nutansoma ntuva hano kuko kurusha imbaraga gusa kuko akurusha imbaraga ugasanga yabikoze ariko umunsi turi kumwe ntabwo azongera kubikora wowe mama wawe turi kumwe muri akanya uri kutureba nudakora ibyo turi kukwereka ntabwo bizabuza kuba bakwambura igikapu ariko nudukurikirana hari byinshi uzamenya reka rero tugana ku musozo twibutse abantu ko bagomba kujya hote gusimbukira ahanditse amagambo atukura yanditsemo mu buryo buri amagambo atukura ya subscribe bakandeho bashyire comment like batubwire n'ibindi bumva twakongeramo turabakunda ciao.